yamenye wa mugore we aho nta bazimu bakuntereje hari ibyanje mbanje haruwo mbana byibye umugabo nuwicana nabandi mukabari bakungurana ibitekerezo di eh urumva urumva nkubwire ndetse duhinga wenyine nicyo nakuzaniye cyana nsakurishije none ngoma ziradodora mu mutwe wagira ngo naba kaza wo mu birapa none se wanzaniye kungira igikoresho ubu urabona aka kaboko kanjye konyine ariko kaza